reka ngusuze kandi nkwifurize gukomeza kugubwa neza cyane ubudahwema kutwereka ko ubana natwe umunsi ku munsi aherereye hose buri hano mu gihugu cy'u Rwanda cyangwa se hanze y'igihugu cy'u Rwanda. Reka tukomeze kwifuriza kugira ibihe byiza cyane, none reka tubone no kuguha ikaze muri iyi nkuru ya none. Nshuti mukundo rero, nyemerera turebere hamwe izi breaking news natwe n'amakuru arimo aratugeraho muri kano kanya. Ni inkuru yakomeje kugenda igaruka kwaba mu binyamakuru ndetse no ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Ni impanuka ikomeye cyane ibereye mu karere ka Gakenke. Iyi mpanuka ikimara kuba, igikuba kikaba cyahise gicika mu baturage hano muri kano karere ka Gakenke mu murenge wa Kivuruga. Nk'uko amakuru yakomeje kugenda abigarukwaho, abaje kubona imbona nkubone uburyo iyi mpanuka yaje kuba yabamo, bakaba batewe ubwoba n'ibyo baje kuba bakwibonera n'amaso yabo. Abafite imitima ikomeye bakaba baje guhita abajya gutabara, ndetse abafite imitima yoroshye bakaba bahise birukanka. Dore ko iyi mpanuka ngo yabereye mu isantere ya Kivuruga. Aya makuru akaba yakomeje kugenda agarukwaho haba mu binyamakuru ndetse no ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. By'impanuka yaje kubera mu karere ka Gakenke mu murenge wa Kivuruga, dore ko abaje kubibona amaso ku maso byabakuye imutima. Tukimara kumenya iby'amakuru natwe tukaba twararanganije amaso mu binyamakuru bigiye bitandukanye byabashije kwandika kuri iyi nkuru, kugira tuze gusobanukirwa neza uburyo iyi mpanuka yaje kuba yaba. Tukaba tuje rero muri kano kanya tugira ngo tukugezeho update z'iyi nkuru. Bikaba rero ibintu byakomeje kugenda bibabaza abatari bakeya, cyane cyane abaje kubona imbona nkubone uburyo ki iyi mpanuka yaje kuba yaba. Muri wowe ushobora kuba uhise wibaza ibibazo byinshi, ukibaza utese nyuma yuko iyi mpanuka iba haje kuba ahakurikiraho iki. Ese aba bantu bakoze iyi mpanuka baba barokotse cyangwa se baba bitabye Imana? Byose rero ukaba uri buze kuba wabasha kubisobanukirwa muri iyi nkuru ya none. Turaje kugira ngo tukugezeho update z'aya makuru akomeje kugenda agarukwaho. Icyo tugusaba rero ni ukudutega amatwi ukagera ku musozo w'inkuru kugira ngo uze kubasha gusobanukirwa neza iby'impanuka ikomeje kugenda igarukwaho hano muri kano karere ka Gakenke. Dutega amatwi undi gihe ku musozo w'inkuru wundi usobanukirwe byose imvo n'imvano y'uburyo iyi mpanuka yaje kuba, ndetse n'abayikoze niba barokotse cyangwa baje kuba bahasiga ubuzima. Byose ukaba uri buze kuba wabisobanukirwa muri iyi nkuru. Mbere yuko tugaruka kuri iyi nkuru ku buryo burambuye, niba ari ubwa mbere ubanyara twereka tukisabire gukanda kuri subscribe cyangwa se kuri sabone, ntibibagirwe no gukanda ukazogera kugira ngo amakuru yacu nitujye tuyashyiraho notification ujye uzibona uri mu ba mbere. Ni ibintu byoroshye rero, reba munsi ya video yawe urabona ahantu ni subscribe cyangwa se sabone, ubundi uhakande anone bagirwe gukanda ku nzogera kugira ngo tujye dushyiraho amakuru ujye uyabona gatanu kuri gatanu, ujye udukurikirana gatanu kuri gatanu, kurashare cyangwa se partage aya makuru uyasangize inshuti n'abavandimwe. Ikindi niwe bagirwe uko like ujye hasi no muri comment usige igitekerezo cyawe kuko onacyo ni ingenzi cyane. Ibyiza ubishime ndetse n'ibibi nabyo ubineye kugira tubone uburyo dukosora tujye tukugezaho amakuru yizewe, amakuru acukumburanwe ubuhanga ndetse amakuru acukumburanwe ubushishozi. Nkuko twabyimeje kuzajya tubagezaho amakuru gatanu kuri gatanu yabavugirwa hanze y'igihugu cy'u Rwanda ndetse navugirwa hano mu gihugu cy'u Rwanda, akaba ariyo mpamvu rero tuje kugira tubagezaho update z'iyi nkuru ikomeje kugenda ibabaza imitima ya benshi hano mu karere ka Gakenke mu murenge wa Kivuruga. Iyi nkuru ikaba yakomeje kugenda igarukwaho n'abatari bakeya ku mbuga nkoranyambaga, ndetse ikaba yanditswe n'ibinyamakuru bigiye bitandukanye, ikaba yakomeje kugenda ibabaza abatari bakeya. Natwe tukaba tuje kugira ngo atugezeho update z'aya makuru. Icyo tugusaba no kudutega amatwi ngo ugasobanukirwa neza uburyo ki iyi mpanuka yaje kuba yaba. Mwaika nkuko twari tubikomojeho, ni inkuru yakomeje kugenda igarukwaho cyane abo banyamakuru ndetse no ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. By'impanuka yaje kubera mu karere ka Gakenke mu murenge wa Kivuruga. Ni umusore wari utwaye igare, aho uyu musore yari ahetse umukobwa barimo barerekeza mu karere ka Musanze, bagera mu murenge wa Kivuruga bagahura n'imodoka yaturukaga mu karere ka Musanze yerekeza
mu mujyi wa Kigali. Nibwo rero uyu munyonzi bivugwa ko ngo yaje kugwa muri iyi modoka ahita ahasiga ubuzima, ndetse n'uwo yarahetse nawe ahita ahasiga ubuzima. Iyi nkuru rero ikaba yakomeje kugenda igarukaho cyane, abaje kubona imbona nkubone iby'iyi mpanuka bakaba batangaje ko uyu munyonzi ikigaragara ari we wari uri mu makosa, kuko yagiye akagwa mu modoka bitewe n'umuvuduko mwinshi yari afite. Iyi mpanuka ikimara kuba, abafite imitima ikomeye bari hafi aho ngaho bagiye guhita batabara, ariko ngo bakimara kuhagera basanze aba bombi bari bari ku igare bamaze gushiramo umwuka. Aya makuru akaba yakomeje kugenda agarukaho cyanditse ababaza abatari bakeya, dore ko ngo abangaba bari baturutse muri uyu murenge wa Kivuruga barimo barerekeza mu karere ka Musanze. Hakaba hakomeje kwibazwa rero niba bari bagiye mu karere ka Musanze bari bugezweyo n'iri gare, bikaba byakomeje kuba inshoberamahanga, benshi bakaba bakomeje kugenda babyibazaho cyane. Nkuko amakuru yakomeje kugenda abigarukwaho, iyi mpanuka yabaye ahagana saa 9 azamanywa kuri uyu wa gatatu tariki ya mbere Gicurasi umwaka w'ibihumbi 2024. Ibi rero bikaba byakomeje kugenda bibabaza abantu benshi, cyane cyane ababyeyi baba bombi baje kwitaba Imana bagonzwe n'iyi modoka yaturukaga i Musanze yerekeza mu mujyi wa Kigali. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kivuruga Kabera Jean Paul yabwiye itangazamakuru ko uyu musore ndetse n'uyu mukobwa bari ku igare berekeza mu karere ka Musanze. Yagize ati bari bagiye Musanze bahura n'imodoka yavaga i Musanze yerekeza i Kigali, bayigwamo bahita bapfa nk'uko byakomeje kugenda bitangazwa. Yongeyeho ko imirambo y'aba bombi yaje kujyanwa mu buruhukiro bw'ibitaro by'akarere ka Gakenke bya Nemba mu gihe hagitegerejwe ko baza guhabwa imiryango yabo bakajya gushyingurwa. Nguko ngayo rero amakuru akomeje kugenda agaruka hano muri kano karere ka Gakenke, by'umwihariko muri uyu murenge wa Kivuruga kuri impanuka yaje kuhabera. Abari bari ku igare berekezaga mu karere ka Musanze bakagwa mu modoka bakaba bahise bahasiga ubuzima. Niba ari ubwa mbere rero bajye natureka tukisabira gukanda kuri subscribe cyangwa se kuri sabone, niwe bagirwe no gukanda ku nzogera kugira ngo nitujye dushyiraho amakuru ujye uyabona uri mu bambere. Kurashira cyangwa se partage aya makuru uyasangize inshuti n'abavandimwe. Ikindi wibagirwe uko like ujya hasi muri comment usige igitekerezo cyawe, kuko nacyo ni ingenzi cyane. Ibyiza ubishime ndetse n'ibibi nabyo ubine, kugira tubone uburyo dukosora tujye tukugezaho amakuru acukumburanwe ubushobozi ndetse amakuru acukumburanwe ubuhanga, amakuru yizewe cyane. Wakoze kubana natwe rero. Ciao ciao, bye bye. Amakuru naka agaruka.